Ikiganiro Sakaza Ubumenyi ku bakiri bato mugisanga kuri METV. Kora subscribe, kora share na comment. Ntiwibagirwe gukanda no kunzogera kugira ngo ibiganiro byacu, ibihangano byanjye bikugereho kandi vuba. Jya ukibagezaho Mupenzi Emmanuel. Inkuru y'umunsi: kwizera bitera kunesha, ni igice cya kabiri ari nacyo cya nyuma. Umva, iga, zirikana, igisha. METV. Wa mugabo cya kiburabwenge kitizera Imana afata urugendo, agendana na Nyarupyisi, bajya gushaka umuhigo. Madamu asigaraho n'abana be 10 batagira uko basa, abana beza cyane gusa. Uwiteka Imana nzima, wa mudamu yari yasenze, yari yambaje, yari yamugiriye inama z'uburyo atakwiyicira abana be beza cyane. Afata umwana we wa bucura, umwana wa 10, amwuriza igiti Uwiteka yari yamweretse. Afata agahene kari aho, arakabaga, aragateka. Nyarupyisi na wa mugabo cya kiburabwenge kitizera Imana, kitita ku by'Imana, barataha, baricara, baragandagaza. Madamu ati: "Databuja, mugabo wanjye nkunda, mwegera ameza mufungure." Nyarupyisi irahaguruka mu ntebe yayo y'icyubahiro, yikomanga ku gatuza, iti: "Karibu, karibu, mboga zanjye mwizanye." Aratambuka, bicara ku meza, barafungura. Bagitangira, cya kiburabwenge cya kigabo kikomanga ku gatuza giti: "Ninjye wabyaye, abandi ni ukubeshya. Mbega umwana wanjye araryoha!" Nyarupyisi nawe iti: "Rwose araryoshye." Bakirangiza, Nyarupyisi iti: "Madamu, karibu, mboga nziza mwizanye, nzabarya mbamare." Cya kiburabwenge cya kigabo nacyo giti: "Yego databuja, tuzabarya tubamare bose." Nyarupyisi iti: "Madamu, tegura ifunguro, kuko umunsi w'ejo uzadutekera undi mwana wa kabiri." Madamu ati: "Yego databuja." Bararyama, buracya. Cya kigabo cya kiburabwenge gishidukira hejuru giti: "Databuja Nyarupyisi, databuja Nyarupyisi, kanguka, bwakeye, twerekeze mu ishyamba rwagati dushake umuhigo." Wa mugabo abaduka bwangu bwangu, yegura icumu rye, arasimbuka, asimbukana na Nyarupyisi, barengarenga rwagati mu ishyamba, bajya gushaka umuhigo. Wa mudamu mwiza cyane, wubaha Imana, wita ku mategeko y'Imana, arongera afata umwana we wa kabiri, amwuriza igiti, abigenza nk'uko yabigenje bwa mbere. Nyarupyisi na wa mugabo barataha. Nyarupyisi na wa mugabo bongera begera ifunguro. Wa mugabo, cya kiburabwenge, giti: "Databuja, databuja Nyarupyisi, wubahwe, kuko ari wowe utumye ndya izi nyama ziryoshye cyane z'umwana wanjye nabyaye." Cya kiburabwenge. Nyarupyisi nayo iti: "Madamu, ejo uzabigenze nk'uko wabigenze, uteke uwa gatatu." Nyarupyisi na wa mugabo bararyama. Wa mudamu utagira uko asa, wubaha Imana, nawe araryama. Mbere y'uko aryama, afata ba bana be umunani basigaye, baca bugufi, batambira Imana, barayiririmbira, ndetse baranasenga, batakambira Uhoraho ushobora byose. Buracya, wa mugabo na Nyarupyisi bongera berekeza mu ishyamba rwagati, berekeza mu muhigo. Wa mudamu yongera kubigenza kwa kundi, ndetse Nyarupyisi na wa mugabo barataha. Cya kigabo cyongera kwigamba, cya kiburabwenge. Nyarupyisi iti: "Wongere uteke undi." Bigenda gutyo, ndetse n'undi ukurikiyeho bigenda utyo, ndetse n'undi ukurikiyeho bigenza utyo, kugeza ku mwana wa nyuma. Nyarupyisi iti: "Wa mudamu we, abana bawe bararyoshye cyane, n'uyu wa nyuma usigaye uzamuteke, tumurye, tumufungure." Cya kiburabwenge, cya kigabo kidatinya Uhoraho habe na gato, kikomanga ku gatuza giti: "Habwa impundu databuja Nyarupyisi, wampaye kwirira abana banjye." Cya kiburabwenge kirengagiza ko imbeba yototera umuhini ishaka isuka, kiyirengagiza ko nacyo aricyo kizakurikiraho. Madamu ati: "Yego databuja." Nyarupyisi nayo iti: "Nzabarya, karibu karibu, mboga zanjye mwizanye." Bararyama. Buracya, madamu yongera kubigenza kwa kundi Uhoraho yamubwiye, afata wa mwana we wa 10, arongera aramwuriza mu giti, yongera ateka ihene, arayikarangura neza, irahumura. Ategereza Nyarupyisi na cya kiburabwenge, cya kigabo kitita ku muryango, kitubaha Imana habe na busa. Nyarupyisi. Si uguhiga, basimbuka imisozi, basimbuka ibibaya, bajagajaga ibishanga. Cya kigabo cyishima cyane giti: "Nyarupyisi databuja, habwa impundu." Aho guha Imana icyubahiro, aha icyubahiro Nyarupyisi. Barataha, bakigerayo barafungura. Cya kigabo giti: "Oh, ziryoha zisangiwe. Nyarupyisi, habwa impundu, habwa icyubahiro, wampaye kwiri abana banjye baryoshye cyane rwose. Ndagushimye cyane, Nyarupyisi, wa mudamu utagira uko asa, wa mudamu wubaha Imana, wa mudamu usenga Imana." Azamura ibiganza, ajya ahirengeye, aha Imana icyubahiro, arayisenga, arayitambira, arayiririmbira indirimbo ziyiha icyubahiro n'amashimwe menshi cyane. Burira burira, Nyarupyisi yikomanga ku gatuza tena iti: "Madamu, icaraho. Ha, ha, ha. Karibu mboga zanjye mwizanye, nzabarya mbamare mwese, ntawe n'umwe nzasiga." Cya kigabo kirapfukama, cyikomanga mu gatuza giti: "Yego databuja, yego databuja Nyarupyisi, ahabwa impundu, ahabwa icyubahiro, tuzabarya tubamare." Cya kiburabwenge, cya kigabo kidatinya Uhoraho habe na busa giti: "Databuja, tuzabarya tubamare." Yiyibagiza ko imbeba irya umuhini yototera isuka. Madamu ati: "Yego databuja, nzabikora." Nyarupyisi iti: "Madamu, ndashaka ko ni wowe usigaye. Ejo tuzajya guhiga, uzasigare uzibage, witeke, tuze dufungura." Madamu ati: "Yego databuja, nzabikora rwose." Burira buracya, berekeza ku muhigo. Nyarupyisi na wa mugabo basimbuka imisozi, barenga ibibaya, bajagajaga ibishanga. Madamu asigaraho, arongera ateka ihene, asiga itogota ayikaranze, yongera yurira igiti, asanga be ba bana be beza cyane batagira uko basa. Nyarupyisi na cya kigabo cy'ikiburabwenge kitubaha Imana habe na busa, kidakunda umuryango habe na busa, barataha, barafungura, bararya. Cya kigabo cyikomanga ku gatuza kiti: "Databuja Nyarupyisi, habwa impundu, habwa icyubahiro, ukwiriye gupfukamirwa." Aho kubaha Imana, aho gupfukamira Imana, apfukamira Nyarupyisi. Bararya, barafungura, barahaga. Burira. Nyarupyisi yikomanga ku gatuza iti: "Murakaza neza, mboga nziza mwizanye." Nyarupyisi iti: "Wa mugabo we, ni wowe usigaye, ni wowe usigaye. Ndashaka ko ejo uzibaga nawe." Wa mugani twahoraga ducira wa mugabo urasohoye: imbeba irya umuhini yototera iki? Isuka. Ejo nawe nzasange wibaze, witetse, nze nkurye, nzabarya mbamare mwese. Wa mugabo asha ubwoba, wa mugabo atangira gutitira, ariko kubera ubwoba ati: "Yego databuja, nzabikora." Buracya Nyarupyisi yegura icumu, yegura umwambi, asimbuka imisozi, arenga ibibaya, ajagajaga ibishanga. Wa mugabo arasigara yoza kungu, acana imbabura, afata icyuma, aribaza ati, atangira gusenga ya Mana atasengaga, ya Mana atahaga agaciro. Atangira kwibaza ati: "Databuja, Mana yo mu ijuru, madamu wanjye yitetse ute, yibaza ute, anikaranga ute?" Biramucanga gusa azirikana ibyo Nyarupyisi yamubwiye, afata icyuma yitera ku kaboko, yumva arababaye, aratabaza: "Mana, mbiyica ute?" Biramucanga, yitera mu mutwe, arababara, ati ntiyapfa. Yarongeye yijomba mu kaguru, iranga, ava amaraso cyane cyane, aravirirana. Wa mudamu aho yari ari mu giti, wa mudamu wubaha Imana, wa mudamu usenga Imana, wa mudamu urangwa n'urukundo rutagira aho ruhererera, aho rugarukira, agirira impuhwe wa mugabo we, aramuhamagara ati: "Mugabo wanjye, mugabo wanjye nkunda cyane, turi hano nawe teka ihene yamugira ya nama Uwiteka Imana yamugiriye." Ntiyamupimira muri ka kebo, we yamupimiyemo rya jambo Uwiteka ahora atubwira, rya jambo rikomeye Uwiteka ahora atubwira ati: "Muvandimwe nakugirira nabi ntuzamwiture inabi, ahubwo uzamugirire neza, umwerere imbuto." Aramuhamagara ati: "Ngwino, ngwino, naha turi, teka teka ako gahene kari aho ugakarangure uze." Wa mugabo kubera igihunga, wa mugabo kubera ubwoba, nta ntako yatetse, yirukanye muri cya giti vuba vuba, asanga abana 10 baracyuzuye aho. Ntibaryaga kubera kubaha Uwiteka, bahoraga bahaze, ntibasonzaga. Rya jambo Uwiteka ahora atubwira: uwubaha Imana, usenga Imana ntazapfa, ntazasonza, nta na kimwe azaburana. Ha, Witeka Imana nzima, nta na kimwe bayiburanye, kuko bari abana bubaha Imana, bari abana basenga Imana. Ntibigeze bataka inzara, ntibigeze bataka imbeho, ntibigeze bahubuka. Uwiteka Imana nzima, basenze Uwiteka bubashe, yahoraga ababumbatiye, yahoraga abafumbase muri cya gituza cye cy'impuhwe, muri bya biganza bye by'impuhwe. Arurira Nyarupyisi, arataha, yikomanga ku gatuza ati: "Karibu, imboga zanjye nyizanye, nzabarya mbamare, ndetse ndabamaze." Akihagera ajya mu gikoni, asanga reka reka, aratontoma, agira umujinya ati: "Wa kigabo we, uri he? Ndakwica." Wa mugabo, cya kiburabwenge kitubaha guhoraho habe na busa, giti: "Databuja Nyarupyisi, ni hano twihishe, ngewe umbabarire rwose, ngabana b'abana bose madamu yaratubeshaga, ngwino ahubwo nkuterere umugozi ntuwurire." Cya kiburabwenge kirengagiza ya Mana yagikijije, ya Mana yamukuye mu menyo ya rubamba. Nyarupyisi nayo iraza, cya kigabo giterera wa mugozi, Nyarupyisi iwufatana ibyishimo byinshi, yikomanga ku gatuza, irongera yikomanga ku gatuza iti: "Wa kigabo we, karibu, imboga zanjye mwizanye, nzabarya mwese, nawe ntabwo ndakubabarira, ndabarya mwese." Icya kiburabwenge kibuka wa mugani tumaze iminsi tubacira, giti: "Imbeba irya umuhini yototera isuka." Nyarupyisi irazamuka, izamukira kuri wa mugozi, mbabura uko babigenza rwose, birarangira Nyarupyisi igeramo hagati. Wa mudamu arapfukama, arasenga, asengana na ba bana be bubahaga Imana, bizeraga Imana, bazamura ibiganza, baririmba indirimbo zihesha Imana icyubahiro, indirimbo zo kuyihesha icyubahiro, barasenga. Uwiteka Imana nzima yohereza marayika w'Imana, azanira wa mudamu imbugita, icyuma, akata wa mugozi Nyarupyisi yari yarenze hagati mu giti yenda kubageraho. Irahubuka, yikubita hasi ngo po, irasambagurika, irasandara, irapfa. Madamu azamura ibiganza hejuru, aha Imana icyubahiro. Cya kigabo kitarangwaga n'Uwiteka habe na busa, atahaga icyubahiro habe na busa, ahubwo arakizwa nawe, aha Imana icyubahiro ati: "Databuja, Mana yo mu ijuru, kuva iyi saha, kuva iyi segonda, ni weho Mana nzima, niwo Mana yanjye, ni weho nzatambira, ni weho nzasenga amanywa nijoro kugeza gupfa." Haleluya, amena. Baramanuka bajya muri ya nzu, baratunga, baratunganirwa, basenga Imana, bubaha Imana, ndetse wa mugabo agandukira Imana biteye ubwoba, agandukira Imana aka apfuye. Mwese mwese bafana banjye, bakunzi banjye, dufatanyirize hamwe, tuzamure ibiganza, duhe Imana icyubahiro. Duhe Imana icyubahiro, tuyisenge, kuko ntawiringira Imana uzakorwa n'isoni, ntawiringira Imana uzagira icyo akena. Kwizera bitera kunesha. Ikiganiro nisakaza ubumenyi ku bakiri bato, mwakigezwagaho nanjye Penzi Emmanuel, METV. Iga, menya, zirikana, igisha. Ndabakunda cyane. Uwiteka Imana nzima akomeza abane namwe, akomeza abayobore muri byose.